Okay. mu by'ukuri bivugwa ko ibiganiro na Kensi nk'uko na Jules yabyanditse kuri telefone yabyanditse muri email ko hari ibiganiro bajyanye kuri telefone n'abantu ba Rwanda Premier League bivuga ko Kensi guhamagarwa kuri telefone yahamagawe ariko n'ubundi kuri telefone ngo agakomeza kubabwira ngo ntabwo yumva ukuntu Reyo yabasabye guhindura match hanyuma ikajya kuvugana n'ikipe ya Hilal bakumvikana hanyuma bakagera ubwo bagera ku mwanzuro none bakaba baje kumumenyesha ari no mpamvu kuri telefone mbere yuko yandika abwa ati no ibi ngibi nari maze ngiye mbyumva muri media ko match izahindurwa natwe twaranabisabye kuri radio atari ko nkirinda kugira icyo mbivugaho kugera ubwo mbyumvana n'abantu bambwira ko ibiganiro birimo abo ba Desailly timbifata nk'agasuzuguro icyo nicyo cya mbere ati ndakotinga umuntu twivuganiye yego nsigaye ngendera kuri evidence Kenesi aravuga ati izi ni sangapi kwizigira saa 6:01 z'ijoro ubwe yambwiye ngo niba ndi umuyobozi wungirije wa Rwanda Premier League abo nibo nashakaga abo bantu ni abakozi bacu yego ntabwo bavuga ngo batugiriye faveri kuko bakora mu kazi cyangwa bakora inshingano twabahaye kuko nitwe ba nyiri umupira ego cyane aho niho ngerera Deyafa aravuga ati ntabwo umuntu akwiye kwitwikira umutaka wo kuvuga ngo hari impuhwe yangiriye kuri match ya Kiyovu cyangwa n'izindi match ati kuko njye ndi part of the game nk'umuntu ufite ikipe imvuna ntabwo umuntu w'umukozi ari ugomba kuza kunuraho ibyemezo aganirijweho ariko amakuru yandi akavuga ko nubwo atabyeruye Kensi mu ibaruwa nubwo atabyeruye mu ibaruwa tubyumve neza ibi bintu ya detaye birimo transport twavuze itike ya Muderakbari hoteli abakinnyi lokale n'ibindi we yasabaga amafaranga kwizigerageza kubivuga yasabye rwo avuga ati njye simbihagazeho ndavuga ibivuga ariko no muri yatanze izo detaye za challenge afite zisobanuye amafaranga nanjye naraganiriye n'abantu babimbwije avuga ati niba Reyo bayihaye 7,500 by'idolari ubundi Rayon Sport yasabaga Hilal 10,000 by'idolari Hilal rero yibwa ati Rayon Sport namwe mwikabye 10,000 by'amadolari ni 14,000 n'ibihumbi 500 macanyo na Gasogi kuri Kigali pere ayo mafaranga ntimwari buyabone pe kandi twebwe twishyuye stade Amahoro nta kiguzi muri bwishyure cya stade mwahise twabakubita 7,500 ko ari 10,000 zirengaho gato mukagenda mukitetera mukaza mugatera match gusa nta kintu ntago muri bwishyuze kuko namwe ni nko tuguza abafana banya amafaranga bari kwishyura nko tuyabahaye mbere cash Murenza Budarati shyushyushu nimuyazane mbombe ya 7 7,500 by'idolari ibibazo uhagaze ati nimuyazane rwose kuko yashoboraga no kutayabona noneho Kensi ngabitaye mu gutwi amakuru ansumira nibwo ngo yavuze ati nanjye mumpeo babandi baririmba baravuga ngo nanjye mumpeo none ko habonetse Kamanu ko nanjye hari ibingoye match igiye ninjoro kandi hari charges zigiye kwiyongera icyo ndahakana kandi cyumvikana hasi ndi ku ruhande rwa Kensi hari charges ibyo ziyongeraho byemere gusa Rwanda Premier League ikavuga iti ikipe igomba kwimenya reka mbasubize Kensi akaba ati nakimenya ariko ndimenya nemumpindure amasaha reka ninjiraho Kensi akavuga rero ngo mumeo reka ninjire hano ngo niko bivugwa reka ninjire hano ihangana duhindure match ngiye cyo nimba ndababwira n'ikintu Kensi yamenyeshejwe mu buryo buboneye kandi kumwe nta negociation nta biganiro bijya byicara ngo biganirwe ku kintu bijyanye no guhindura venue n'amasaha ndabasobanura uburyo n'ibitegeko abanyamuryango Rwanda Premier League mujya kwishinga musaba ko muhabwa Rwanda Premier League mwavuga ko ari ibintu bitagenda neza muri Ferwafa mugiye kwijerera umupira na Kensi ukaba uri vice president mukamubona iryo tegeko mwararitoye ritameze neza mwongere mwicare mujye kurihindura ariko mwizane ikintu cya negociation ntizibaho ndabasobanurira
ama ekipe amenyeshwa gute? Wumvise mu ibaruwa ya Rwanda Premier League twakoresheje uburyo twakoresheje tugukominika na Kiyovu. Uburyo bakominika ni ubuhe mu mupira w'amaguru? Bakominika ekipe iri buhosting, aho wenda nanakunganira ku kantu gusa yavuze, uretse tugenda neza. Ikipe iri buhosting impamvu ariyo ikorana correspondance na Rwanda Premier League nuko ikipe iri buhosting ibijyanye n'imigendekere y'umukino byose babiyiriho. Urimo nabyumva biba biriho, niyo ishaka aba steward, niyo ishaka protocol, niyo ishaka mazutu, niyo ishaka security, niyo ishaka ambulance. Urimo nabyumva ibintu byose biba biriho, niyo mpamvu correspondance ziba hagati yabo. Ekipe rero visiting team impamvu y'amasaha 48 amenyeshwa Rigoga, ubyumve neza. Ndakumva. Amasaha 48 bayashyiramo kugira ngo mwiyadapte nk'uko babisubije muri yabaruwa. Muri adapta selon quoi niba wagomba gushyira abakinnyi muri lokale saa 6 match ikaba yabaye saa 4 z'ijoro, wibashyireyo saa 6 bajyanayo saa 10, ni uburenganzira bwawe. Niba ari ikipe iri traveling, niba ari Muhanga iri bu traveling ikava Muhanga cyangwa ari Amagaju, ndakubona Amagaju yarakina Amagaju, niba ari bu traveling from Huye, from Nyamagabe to Kigali, mukaba mwamenyesha ko match yanyu yajyanye saa 4 z'ijoro, aho cyangwa mu traveling saa 1 za mu gitondo mujye gushaka lunch, mwatraveringa saa 7 mukaza kurya i Kigali. Niyo mpamvu ya masaha 48 aba applicable. So rero ngewe kubganye ngusubiza ikibazo babajije, yabaye communique mu buryo buri fair, mu buryo buri officiel bijyanye n'amategeko n'amabwiriza ari uyu munsi. Yego buri officiel. Ikintu ngewe nzajya njyana n'icyo izi zari sangapi ngendera ku masaha ne muganya bavuga saa 3:2 saa 3 nagusa. Augustin Bigirimana tagira umuntu wo muri Rwanda Premier League umukozi muri Rwanda Premier League navuganye naguse saa 3:2 niyo mpamvu natinze kwinjira mu kiganiro. Yambwiye ngo gusisinga cyangwa icyo kwizigira yise iki kwizigira garuka carbon copy ngo ni nabyo si ikipe isura gusa tubikorera, ngo ni nabyo dukorera polisi y'igihugu nayo dufata. Nuko ngo abazi bya email dufata bya bindi Irambona yakoresheje asaba yego tukamubwira ngo genda ubanze uvugane n'abayobora Stade Amahoro kuko ntago ari Rwanda Premier League iyobora, ubanze uvuga uri gupropoza ko mwakinira ko habonetse. Ati mfite kopi Rayon Sport bayemerera Stade Amahoro, nabwo gusa yayimpaye kwizigira biri mu bimenyetso kugira ngo abanyarwanda batumva ko twe twabogana. Stade Amahoro se twayihoreye tutirira venue changes Federation bamaze kuyibaha. Following the confirmation regarding the availability of Amahoro Stadium, we are pleased to inform you that your request has been approved. The match between Rayon and Rayon yaramaze kubemerera, bari bamaze ko ni cyangombwa kigaragaza ko Stade Amahoro yabonetse bayibemereye. Icyo kintu nicyo bahita ngo bafata bakagisubirizaho. Donc bamenyesha Ferwafa kuko uko biri kose nibo ba nyiri umupira Rwanda Premier League irabamenyesha, bakamenyesha polisi y'igihugu ntizaza gucunga umutekano, bababwira ati byahindutse ntago bikiri pere match yagiye hano. Ati bamenyesha abasifuzi, yego ubwo ni kariya gakomisiyo ka arbitrage, kugira ngo abasifuzi nabo batazayoba bakajya Nyamirambo saa 9 kandi match iri saa 4 z'ijoro kuri Stade Amahoro. Ati muri iyo framework, muri iyo mikorere imeze uko twamenyesheremo Ferwafa, twamenyesheremo polisi y'igihugu, twamenyesheremo basifuzi, ni naho nawe nk'ikipe isura tukumenyeshereza. Ujya muri CC bimenyeshejwe abandi bireba. In other words byari hagati yabo yego bo nka Rwanda Premier League n'ikipe isura. Ni ikipe yakira match, ni ikipe yakira match, ariko ikipe isura polisi y'igihugu, Ferwafa, abasifuzi muramenyeshwa kuko ntabwo mwe mu yandi magambo umusifuzi anyway yotegeretswe kuba uhari. Ferwafa niba hari aba officials banyu bakeneye kuba bahari, mwe nukumenyeshwa gusa ngo bizabera ntimuza mu biganiro. Polisi y'igihugu ntabwo utegetswe kuvuga ngo match ngo kuki muyikoya muyijyana, no. Polisi y'igihugu mwebwe muraza aho tubabwiye match ibera, polisi iraza ko bafitanye amasezerano. Ni nako ngo bigenderekera ikipe yasuye nayo ngo barayimenyesha gusa aho match yimuriwe igomba kuyadapta ikaza nkuko nabo bose bandi bose nagarutseho biyadapta. Rero zandani zikavuga yuko rwose ipfundo muzi ry'ibi bintu, yego
wigeze kurivugaho ko n'iri farahanga ni Haji yabwiye perezida wa federasiyo aravuga ati ariko aho kugira ngo habe mpaga tugiye muri FIFA series n'ibindi yego reka uyu mugabo tumurebere amafaranga abantu ntari bukotinge ku mpamvu z'umutekano wabo n'abariko mfite twavuganye bo muri Gasogi ku cyumweru saa 4 narabwiye se haramutse habonetse nk'amafaranga nka miliyoni wenda nk'ebyiri mwakina byari saa 4 za mu gitondo nkibyuka saa 4 kabisa bamwe bari mu ngo zabo baravuga bati match saa 4 z'ijoro ubu ni saa 4 z'amanywa umuntu yahamagara abantu yababona ibiganiro bigenze neza ati yewe niyo byaba ari na saa 8 z'amanywa kwegeranya abakinnyi ko bari mu Rwanda wabegeranya byagera saa 11 ubafite ukabajyana kuri hoteli ukabakubita icyakura warangiza kubakubita icyakura hano i Remera Kwizigira umwitozo baba barawukoze barangiza bakaryamaho gatoya bakaruhuka aho hantu baba bari ati hanyuma isaa 1 tukaza ku kibuga tavuga nubwo ishu n'amafaranga ariko nibyo ariko Kensi tutangira kuvugana mu masaha y'amanywa nka saa 8 naramuhamagaye ndamubura yari ari kuri telefone yari ari kuri match z'abana ntiyaboneka kuri telefone icyo gihe tuvuga nawe yanshwishwirije mu masaha 8 arambwira ngo si ikibazo cy'amafaranga ni ikibazo cyo kuba twebwe nka Gasogi ngo dufatwa nk'ikipe nto bakumva ko badufatiraho ibyemezo ati Rugaju ni ikibazo yambajije ubu buryo byatugendekeye bibaye vice versa ndavuga ibya Kensi bibaye ari Rayon Sport bigenze gutya Kwizigira nakubwiye iki nijoro ati ni Kensi ndakoti nk'umuntu twivuganiye ati bibaye ari Rayon Sport ati mujye muba fair ati yakoresheje n'ijambo reka ndireke kuko ntiryasawundinga neza hari abantu wenda bataryakira neza yego yambwiye ati hatabayeho gufata uruhande ngo umuntu nireyo cyangwa niyashyigikiye cyangwa nuko ariyo kipe nkuru ese koko byabaho ko bakwimura match ya Rayon hari buzemo kongera cost za Rayon Sport Rayon Sport itatumiwe mu biganiro ngo iganirizwe imenyeshwe icyo kintu ko kiri gutegurwa kirinde kiba niba hari n'icyo bisaba nka exchange nayo ibe yakibonaho ati mu by'ukuri bibaye ari vice versa ari twebwe tugiye kwakira Rayon Sport ariyo basaba guhindura ati harya ubwo byamenyeshwa nk'uko twamenyeshejwe gusa njyewe rero reka mbabwire ni nabyo narayembwiye Kwizigira ndamubwira ni ati cyaba ari kumfata nk'agakipe gato no KNC yambwiye ngo batsoze rigoga icyo nanjye mbaza ngasoza haranazi andi makipe yigeze yicazwa ku biganiro Kwizigira reka nyasoze ibyo KNC yavuze nge nta ruhande mfite banyarwanda ibi bintu atagira umuntu binzana soza ari ikintu ushaka kongeraho yambwiye ngo mfite umunyamategeko w'ikipe ya Shamrock Rovers yo muri Ireland yasuzumye ibintu byose nk'umunyamupira w'umunyaburayi uzi n'amategeko ngo aravuga ngo ni nayo muhaye go ahead ngo ntibibaho ko bigitekerezwa bagomba guhita muhamagara bakamubwira ati Kensi hari icyifuzo cya Rayon Sport na Al Hilal kimeze gutya kuko ndagira ngo dusohoke niyo ngo Kensi yambere ikintu ntabwo mfata hoya hari ikintu ushaka kubabwira nanjye nta nubwo mfite Kwizigi hari ikintu ibintu bishyirwaho n'abantu bikaganirwa n'abantu bikanakurwaho n'abantu cyane rwose buri ikipe yitwa Mukura na Kiyovu zazize ko zidafite umuntu uhagarara akaba stand still akavuga muri Heroes Cup hari ikintu umupira wacu mbona agiye kigomba gukorwa my friend ikintu cyitwa ibiganiro ni ikintu cy'ingenzi igihe nakibabwiye byari byoroshye ko abantu batumizwa erega Kwizigi ibi bintu turi kuvuga twebwe n'impamvu tubitinzeho twamara isaha iyi ni shame ku mupira w'amaguru w'u Rwanda n'abandi bafatanyabikorwa bose bari kuvuga ko bashobora kuza muri shampiyona y'u Rwanda ntabwo tubirangije kuko ibi